Yayigura. Iyi kimodoka cyane mwebwe mwajya. Mbaye kabiri wagiye. Ninde cyatayuramba? Ibitabanza muzabinzana. Ndabuza gusohoka. Uzabashunga mu rugo. Batoke kandi muza. Ntabwo yumva narababwiye. Shawari mukuri. Ibisano sinzi ukuntu duteye. Iyi mbwa narakubwiye izo bwenge. Uzi ko ari njye unaniwe wa? Shaka umwiki ikintu gikoze mu kikoko. Bazimbwa impapuro aho ziri. Urantura ibibazo. Uravuga ntabwo uvuga. Gikure igipapuro. Uravuga washanuwe. Uratubwira mushenzi icyo nawe utubwira. Uramuzi ubwo aripfushije. Ubu ushobora gukubita mukenda guhonda gahanga. Ese ko warushye kutaka boss kumanda ari ubundi basumbati. Bamwise imbwa kuko nawe ntajya dupangira ibikoresho byo gukubita imbwa njye uwampanda nkwereke. Gusa imbaraga ufite uzikoresheje. Ndamubwira ko namwise imbwa. Muze hano. Ndaje wa mbwa. Niruhiye sha. Ibitabi byawe wirirwa unywa. Menya ibitabi ari byo byakijije. Kunywa amazi abirashaka. Biriya mbwira goye nuko ipima. Aho kuva ubwira wamubwingo. Umuntu uri imbwa. Nibaza ikintu boss yagenda yajya kukwangana. Wakabwebwe we ngena nakubwiye ko boss nta na rimwe azigera kundutisha wowe. Boss aranyizera. Erega nge nitwa Kigali ndagutse mwa bintu. Umva. Ikibazo gifite mu mutwe wanjye akakari ni iyi mbwa iryamye namwe muri wakigira utakigira iyi mbwa igomba gupfa. Nge nkashyira raporo boss imbwa yapfuye cyangwa dufite impapuro imbwa nizima turakomeza tuyibaba. Umva ye mumbwire icyo dukora ubundi mugabanye amagambo. Urabizi ngiye Kamonzo ngendera mu bikorwa sinyangira gucaka amagambo menshi. Ariko ubwo murabizi mureke imbwa tuyimanike. Tuyimanike. Ubwo aramutse apfuye uriya mwana ko afite impapuro kandi ko tuzikeneye. Umuntu amara umunota we Kamondo, umuntu amara umunota amaraso atarashira mu mutima. Mu munota umwe kiraba kitubwiye nikitanatubwiye gipfe. Nge ndashyira raporo kandi. Bari mugabanye amagambo. Mabuke tuyo kuri byo dukora mureke kwirirwa muzana rumasa wowe. Ahubwo wowe haguruka waruntu uwo mubitse umwaka none byakunaniye. We we fata ingofero. We fata umugingo wawe. Terura aho ngaho dusohore imbwa. Kubera ukuntu yagize amanota meza urumva tugomba kugira gute tugomba kumusohoka. Ikibazo kopi yanjye wayize sinari niguhereje se ngo uyishyire mu mufuka w'ipantaro. Uzi ko nyirambitse ku meza. Imeza se uyihashyize gute kandi nyiguhereje turi mu cyumba? Nyine naje cyagiye ndimo kwambara umukandara. Uzi ko ariwo nyibagirwa. Nawe uribagirwa narakubwiye dore n'umukandara ubuhengamye. Noneho mugende sibyo mukoreshe komande nk'ibyo mwari mugiye kurya no kunywa. Njye ndaje njya kuzana amafaranga. Ihute. Uzi ko rubanguke ntabwo twinjira mu oya kugenda ariko waka none se hari ubwo bakwishyuza mbere kugenda umwana wanjye umwakire brochette na fanta. Sawa. Uzi ko bari kudukoropesha. Ubibaza? Uravugisha ukuri? Gusa wabyawe n'ababyeyi cyangwa wenda waremejeje cyangwa nabyawe n'ababyeyi. Nibyo? Buriya ndimo kwiyumvamo ko wampobera. Kuguhobera? Ayi wewe, umva kereka wafata ikiziriko, urumva? Yamara kuzana ikiziriko agahita agira gutyo. Oh, mama yake na mama yake na mama. Mama y'Imana. Niko kakatuza n'akawa cyangwa gafitemo ibindi bintu. Arimo rukoze. Kamva manutse gatonya. Oh. Niko se. Umva ufite umu, ukagira umu. Mwanya. Na n'ubu ntabwo ushobora kuvuga. Iyi mbwa iravuga ariko iyi mbwa. Njye nabibabwira. Iyi mbwa iravuga. Nkuko nivuye hariya mbibabwiye. Turayimanika. Nituyizirika amaboko, amaraso agatangira kubura. Mvuge. Ceceka motherfucker. Igihe waturuhije boss naza nzamubwira iki. Terura imbwa mwe. Reka tugihambire ushaka. Njye nabiteguye kuvuga ngo nikitavuga uyu munsi nk'uwanjye. Wanze kuvuga. Hambira hariya hakurya tujya kukimanika. Wihambira mu nda kidapfa. Nonaha kitaratubwira. Dukeneye amakuru waruntuwe nawe uzana n'inoti. Ceceka mukore mwanjye. Ni kabini kamana wayansajije. Tugihambira amaboko. Ubundi nta maraso aturuka mu mutwe. Tukirangiza. Umutima tuwuturitse. Ubundi wagiturika. Nakubwiye ngo we Kamondo byarakunaniye impamvu naje. Namurangije nabitabana. Iyo uza ko waramushoboye se byakunaniye kera ho. Amaboko hejuru ko manini manyo. Sasa igikurikiyeho tubaterura imbwa tuyimanike. Ndamaze Kamondo ngenzi ibyo nkora. Ako mwagabanyije iminwa mugakora ibyo mukora. Iki kigore basikure muri rushaka umugirana ishati se kuko ari iki. Koko mwagishengabaje. Korama. Ubundi gukiri ubashe kuvuga reka imbwa. Twagiye. Terura gasiya. Oh, mana yanjye, mama yanjye. Niko se. Ubu rero njye nitwa Cyumbati. Kandi Cyumbati baranzi, urumva? Ku ikashe njyewe ndasukuma ntabwo mbese ni nko guhuha. Biterwa n'ibyo ushaka. Ahubwo se amafaranga afite hano ko atakwirwamo. Ntabwo yakwirwamo. Ongera neza. Hola Vani. Ndamubwira wa mukobwa we, sibyo? Si ubwa mbere uhuye n'umukire nkanjye. Ni ubwa mbere. Ushaka gukira se? Ukiri umwana? Yego, ntabwo twabyifuza. Ushaka gukira ukiri umwana? Zekezo, kandi ncome kidoga pawe. Umva nkubwire, urangiye icyumba kidatetesha, urumva? Ndumva nakuririmbira. Uzi kubyina? Inyuma yawe baby niho mboneye amabuno, utunwa twawe twose dusa umutuku, wumva wansoma nakirayo. Meze ute? Meze neza. Muko wabuze. Ibintu byinshi ni ukuri twarahuranye kabisa. None simbwira gahunda zaciyemo se umugejejeho umwana. Yego ko narabikoze, narakuye ngo kari akagore nshaka kuzakababaza kugeza nanjye igihe kazishyurira nanjye. Mutwara umugabo nyine, mutwara umugabo se yarangije kuba uwanjye, yarangije kuba uwanjye ndamutwara sike. Turi abantu mutwara umugabo, umugabo yarangije kuba uwanjye byararangiye rwose. Ubirimo nta bwana ufite, nta bikoma, nta bugoryi. Reka rero nkwereke kakaboro mwibitseho wakazanye se ngeze ndakira ngende nongere mu kamondo. Kubabaza umuntu ni nko kumpa amata y'ikivuguto. Njyewe mpereza rero hano ngende nongere mukore undi munsi nongere. Reka nze nkwereke. Umva siko wakazanye koko wipfundurira hano. Uyereka manze ndebe ese wowe subizamo wa mwana we. Urakoze, reka nze ngende nongere umuhereze, umuhe ku buryo azahita ashesha ibintu mu maso agasa nk'igikoko. Ntabwo umugabo azongera kumureba, azajya areba wowe gusa. Umugabo arangije ku wanjye ko nakubwiye, nkamureka ngende we nzakubwira ukuntu ibintu byagenze. Sawa mwana.